maze no gucurayo mfite imyaka 45 natangiye kujya muri geto muri geto zo kwibana mfite 45 rwose ncuze ari kundi nje kugusuza mukunzi wa HFM reka nizere ko umeze neza cyane aherereye hose nimbereye hano mu Rwanda reka nizere ko umeze fresh ndetse nanone nimbereye irwota amasimbi reka nizere ko ibintu ari très bien yabo rero nkuko twaje tibabwira twabwiye ko mu byo kwicuzaje tugenda atugera ahantu hose mu ntazi yitandukanye kugira ngo tubashe kugenda tuganira n'abantu bagiye batandukanye bafite ibibazo bwasoje batandukanye tugomba kugenda tubageraho cyane cyane rero ko ari nayo ntego ya HFM cyangwa se nayo ntego y'umuryango nk'ibisanzwe kugenda tureba mu ngo ese bimeze bite ese babanye neza nkuko twamaze kubona ko hari amakimbirane agenda mu miryango atuma ubuzima bw'abantu bushobora kugenda buhatakarira ariko nk'umuryango wa HFM nkuko mama mushumba Imana yamuhumekemo ikabimubwira ikamwongorera tunagushimira cyane nubwo tutabashe kugira tuba turi kumwe uyu munsi ariko reka tugushimire cyane aho uherereye hose nukuri watekereje neza kuko aho twagiye tugera hose twagiye dusanga ahubwo byari bicika abapfa bari gupfa ariko ubukana kandi turabwiza ukuri ko hari benshi iki kiganiro cyagiye gifasha biza kurangira basubiye mu buzima ibyo muzajya mugenda mubibona umunsi ku munsi nkuko mubigana mugenda mubibona uyu munsi nanone turi mu karere kamwe kagize nanone umujyi wa Kigali cyangwa se kagize u Rwanda muri rusange twagiyeyo kwagiye gusura abasaza n'abakecuru ariko ntikabura byarakomeye niyo mpamvu tujya kuganira umunsi ku munsi reka tubwire ngo rero nawe nimba hari ubuhamya ufite bwo kubahereza abantu cyangwa se muri rusange bwa kubaka benshi urareba ku kiganiro urandika uraduhamagara cyangwa se utwandikire tubashe kugusura uherereye hose ubundi ubutumwa bwawe cyangwa se ubunyobwa bwawe tubugeze ku isi hose muri rusange hari benshi bwa kubaka kandi na bwawe bwakubaka ntabwo nuzongera batindira reka ntangire nakira aba babyeyi turi kumwe ndetse mwumve umwe mu buhamya bafite ndetse naho bari bageze ntabwo byari byoroshye kanyere iburyo bwanjye komera cyane papaye nanjye mbaje kubasuhuza nanabibwira amazina yanjye nitwa Kanyarwanda Jean Damascene murakoze nitwa Mukamusana Esperance ntuye mu karere ka Bugesera umurenge wa Mwogo akagari ka Kagasa umudugudu n'uwa Karutabana aka kanyero nkabanezerewe yuko mudusuye nyine niba byaba ngombwa ko nabanza kubabwira ubuzima twacemo twadushyira Imana kano kanya niba mwabinyemerera ubundi rero ubusanzwe twashakanye n'uno mutware wanjye tumaze gushakana twari dukundanye ariko mu minsi mike ya Satani nyine agaba ibitero atangira kujya dutatanya ntiduhuze haza kuvuka amakimbirane guhora kumpoza ku nkeke tugahora duteragurana biba ngombwa yuko nyine igihe kimwe nshaje maze no gucurayo mfite imyaka 45 natangiye kujya muri geto muri geto zo kwibana mirongo ine n'itanu rwose ncuze ari kundi nahoraga nahukana nyine ku amahoro make nabaga mfite mu rugo tutabana neza ubwo igihe kiragera nyine njya muri geto twari dufite n'umwana wiga aratsinda rwose ajya muri enterina kubw'uko amafaranga twabonaga umutungo urimo kugenda yabona amafaranga akunda kujya muri kabare ubwo nyine yampaye make yo guhaha andi menshi akaba agiye kuyanywera ubukene buratangira wadukubita biratuyobera ubwo nyine umwana ava muri enterina yiga mu wa kabiri ageze mu gatimayi rero kwicara ntago byoroshye ahubwo aho kugira ngo mbure ndanakwica umujyi munkire muri nayo niyigire ndebe nabwo ageze mu mwaka wa kane pe biranga za nzoga n'amakimbirane twahoranaga bituma umwana ava mu ishuri no mu rugo pe no kuruta ruta ati ntago nahora ahantu papa na mama batumvikana mpora abayobozi baza ibi ntago nabivamo aragenda pe aranaduta rwose ubwo rero ngiye muri geto inshuro eshatu murabona uko ngana gutya mfite geto dusobanura ibyo n'ubukode nyine twabaga amahane turayizi mbabarire ndashyiramo no gusaza oya nta kibazo ahubwo ndikibaza ukuntu uvuga ngo ugiye muri geto ni inzu y'ubukode nyine birumvikana izo geto twese turazizi ahubwo tukibaza najyaga mu byagenze bite ni ukuvuga ngo igihe kimwe rero yaraje yasinze nyine atera abana hejuru antera hejuru abika isuka munsi y'igitanda arambwira ati uyu munsi ntabwo ugomba kubaho isuka nyine byari bikomeye kubera inzoga yari yasinze nyine yaje yasinze arantunganye tukaryama mu nzu yanjye narayiyubakiye
ibyo bintu ntago bishoboka ubwo wowe uri muragona njyewe ndi hanze ayo masamu nani z'ijoro z'ijoro byose yaje mbese ari ari induru gusa ubugaranjijisha nyine ngiye kumva numva isuke gonzi igikuta cy'icyumba numva ndayumvishe amaze gusinzira nanjye ubwa buranyica numva nta mahoro mfite ubwo nyine iba ngombwa yuko amaze gufata gatotsi ariko sinzi ubwo kwari ugusinda nyine ariko nyine ari amakimbirane twahuranaga ntago namye cyari kimurimo ubwo mpita ndasa ikibiriti ndebye mbona n'isuka yashyizemo hari igihe rero cya vakansa mwana yavuye ku ishuri aryamye mu cyumba cyari ko ayo makimbirane yari yumvaga ubwo ngubwo nibwo mpise mbyuka ndagira namubwira nti mwana wanjye Rubeli kuzi kusko akize isuka munsi y'igitanda ashaka kunyica ati mati ibyo bintu bishoboka bite ntinyamara mwana wanjye niko bimeze rwose n'ingwino urebe nawe afate suyima arakenyera umwana araza mu cyumba arebyemo kuko isuka arayibona aravuga ati niko pa ati ibi bintu bikoreye iki ati he atugo kanye ko karashaka kugira ngo kanteranye nawe ati isuka nyisanze mu nzira nayanduroraga ati ubwo nyine nuko ati we nashatse kumwica yananira ati reka reka ati ninduru zanye uranyica ubwo nibwo ngiye mu gitondo nyine turarwana ninjoro umwana aradukiza ndara kwa mabukwe bukiye mu gitondo njya kwa shefu umudugudu ndamubwira nti rero umuyobozi birakomaho ngiraho ko razi isuka munsi y'igitanda nganyice ngiye kwishakira inzu y'ubukode nigendere aho kugira ngo mpasige ubuzima buzakomeza ndajyana abana banjye nuko umudugudu abimfashamo ati kuko icyo kintu kirakomeye twahoraga mu manza mu bintu by'ukuri ubwo rero nibwo ngiye iki gihe nari nshinzwe imibereho myiza y'abaturage ubwo twaje twimutse nari nungirije shefu umudugudu ubwo ngubwo rero abona birakomeye kuko twahoraga dukimbirana ndibuka umunsi umwe nagiye ku kagari umuyobozi w'akagari gitifu araza arambwira ati rero kujya uruhande rwa kanyarwanda ati bashobora kuba yikinze kuri kino gihuru nanjye ubwanjye ashobora guhita andangiza ati rero reka nkugire inama reba ahantu birarira njyewe rwose nanjye ntiyamena agatwe ati hanyuma mu gitondo turaza mu byanyu nuko rero n'abayobozi baramutinyaga yari icyamamare mu mahanga ubwo rero bibaye gutyo ndagiye nigire mu bukode ubwo nyine hari raporo nasabwaga z'abadamu barahamagara umudugudu icyo gihe telefone yanjye ntayo nari mfite nyine narirengeje ndayigurisha kubwo kubura icyo kurya ntunze abana nayo natwaye ubwo ngubwo rero umudugudu aza kunsura arambwira teresiferanse nikarame ati mbabarira ati gitifu yambwiye ngo nakoze ibintu bidashoboka ngo nta nubwo nkwiye kubona uburenganzira bwo gutandukanya abashakanye ntayo umugejejeho ati ubanza ukabimbwira ati kanyarwanda uwo nguwo kuko ati kanyarwanda ati ngo nanjye mukande mugeze ahantu hakomeye kugira ngo abuze n'umukozi gukora kandi akubuze n'umutekano uhaguruke n'abana ati ikintu ntabwo cyumvikana ati none rero yambwiye ngo nudataha ngumva ngo ninjye nawe ati ho kugira ngo mfunge mbabarira utahe ati yambwiye ngo mbandi twandike impapuro ebyiri rumwe urusigarane urundi ndumushyire niyongera ubundi ninjye nawe ndabwira rero ibi bintu urabyisinye kuko nanyica uzambazwa ati ni ukuri rwose ati nawe amaze kumva nari imaze hafi nk'ukwezi nyine mu bukode ati ngenzi ko rwose byanga bikunze ati kanyarwa ati rwose ntisaba rero reka nkuyemerere ngaho genda umuzane aragiye aramuzana amaze kumuzana azana shefu w'umudugudu atumira abaturanyi bari nari nakodeshejeho nuko turaburana tuburanye nyine ndamutsinda arandika sinya ko atazabisubira ibyo yampoye cyokora yemera icyaha ati ni inzoga arabyemera nuko ndataha muri iyo minsi rero nibwo nimutse nyine tuzi n'ahangaha tugeze n'aha biranga pe twubaka inzu n'ubundi zanduru zindi ku mutwe birakomera agera ku rwanda abayobozi baza akabarwanya akanakubita baramufata baramufunga hano ku murenge bamufunze kabiri kose tumaze kwimuka inahangaha yewe ubwo rero nyine umunsi umwe kubera ko njye namaze abakozi b'imana pasiteri yaraje mu rugo arambwira ati esiperanse bimeze bite ntimushumba rwose ngewe kuko nari maze kwakira yesu nk'umwami n'umukiza ati nti rwose birananiye mushu ntibirananiye umutwara arashaka kunyica birakomeye araza buri munsi ndara mu baturanyi mva birakomeye rwose mushumba ndabona ibintu binaniye aramubwira ati rero kanyarwanda yarambwiye ati uzamubwire ko mushaka tuganire
amugira inama amubwira ibyiza byo kuba mu mana amubwira amahoro abonekamo yo wakiresa umwami n'umukiza ati rwose kanyarwanda ibi byose nuko ari satani uretse inzoga mushobora kubona amahoro ibi bintu rwose mukora murimo muraraga abana ibintu bibi nibamara gukura no bazagira ingombi ibi bintu mukora ntaga ari byo rwose kanyarwanda nyamara ushatse waca bugufiya ukeri umugore akwerera imbuto mbwira niba hari icyaha umurega kugira ngo nawe mbashe kumuhana ati nawe amubeshye rwose ati ntacyo mbona ati ni inzoga ni satani ubwo rero ni ukuvuga ngo yakoreraga amafaranga niba akoreye mu buye durabona ko dushaje nyine gutera imbere byaranze kubera agafaranga kaboneka kajyana mu kabari n'agafaranga akoreye nta mashuri twize ntaki ubwo nyine yazana nk'ibihumbi bibiri mu buyede akangeza igihumbi mbwira se umugabo aya mafaranga igihumbi ndahisha iki mu rugo koko nyiriwe mpinga nawe yagiye mu kazi wenda ari nk'igihe cy'ubungubu cy'izuba nta myaka iriho nkabura ikintu mahishiriza abana ubwo nagira ngo ndavuze ati ninjye wawiriwe inkora ibyo birakureba nawe nyine nuko reba uko ubigenza nabona nta puri irimo nkagita ngenda ku iduka nkikopesha namara kwikopesha arambwira narikopesheje ati ugomba kuyashaka ubwo nafashe iya mbere rero kubera n'abana mu ishuri akurikira kananjye nkurikira kanoneho urugo dutangira gusubira inyuma ubukene buraza ahandi nahingaga wapi kuko umwana urukwita urwari mamayi ikayi mamayi ubwo nyine ubukene buratangira pe buranuka mu rugo biraducanga ubwo ngubwo rero nuko igihe kiragera kimwe no kumwerera imbuto kimwe no kumusengera nanjye nsenga nuko atangira kugenda yumva pasiteri akaza akatugira inama nuko mbona umusaza atangiye guca bugufi mbona yajya azana amafaranga akabanza kuyazana ati dore umuhigo nahizi dore ngaya nuko nkavuga rero nyine urabibona atari ko inyota iranyishe ni ukuri mu by'ukuri fata 500 nawe cyangwa nawe wenda ageze nko kuri 3 nawe ugenda nyine ngo agacupa ariko abana tubona uko duhaha ubu nagira ngo mbabwire kubera kuba mu mana kimwe no gusenga mbona hari imisozi Yesu yakuyeho ubu turashima Imana n'ukuri mbona bisigaye bigenda neza nubwo tubaho mu bukene kuba ibyo byose byakomeje kuba bikadukoma mu nkokora mu iterambere ariko aho bigeze kubera amahoro mu mutima ndimo ndabona agenda za ndashima amen amen bafite abana bangahe tabana batanu abana batanu none reka tujye kuri kanyarwanda kanyarwanda ikose kanyarwanda kumbona none kanu kimyaka karimo ukweri neza isuka yishyaga munsi gitanduka ibika neza isuka bika mu cyumba nkubwire rero nge burya kubwizanya ukuri biba byiza ubundi umusinzi abasa n'umusazi kindi cya mbere umusinzi ari bwa buraya buzamo iyo ugeze mu rugo uba wasize mu rugo ntabwo nta n'agaciro ukimufiteho noneho bivuga ngo iyo nanywaga inzoga rwose singiye ukubeshye numvaga ko ubwanjye bwakeye ariyo mahoro yanjye nkavuga ko ndetse nta mugabo wo kunywa amazi ariko tujya nkubwire rwose pasiteri uriya ni umushumba mwiza kuko ibi byose byagendaga bibaho yageze aho aza kutugira inama arambwira ati rero kanyarwanda ati ubu ngubu ko nsa gutya ndi umugabo mubi ni we ati zijya ngo nari nyabwo ko inzoga iryoha ati nawe uretse inzoga wasa nanjye cyangwa ukamera nkanjye ukaba mwiza ati kuko igihe uzaba unywa inzoga ntayo ntuzitungira uzajya kuyinywera nyine mwana amagambo aje kukwigisha ubona ko ibyo ari kubwira ni ukuri ibyo yambwira mbonye ari ukuri ese muzi uretse gato ubu ku myaka ufite ubu wajyaga mu dukumu ukabishobora kubishobora gusa ntabwo ngo nabishoboraga kuko ntabwo byari na mbere iyo ndebye ahubwo byari nk'ubwo ryina rimfite none se muzima urumva ko amakimbirane kugira ngo ujya kubika isuka munsi y'uburiri ubundi abenshi bavuga ngo ni ifuni siko bavuga se ngo yankubise ifuni ngo yagiye kumukubita ifuni siko bavuga ushyira mu cyumba uretse ikintu tugitindeho gatoya isuka bayibika mu buriri rwose reka nkubwire rero nabanje kukubwira ngo uburyo umuntu w'umusinzi n'ese wabikoraga wasinze hari n'abatubwiye ko hari n'abajya batubwira ko hari n'igihe babiteguraga batanywa inzoga
wangereka kubwiza ukuri iyo nabaga ndi muzima numvaga mfite amahoro ariko iyo nabaga nagwiza inzoga nahindukaga nk'umuntu w'umusazi ukuri umubyeyi wakubyariye abana bagiye kumwica ibyo ngibyo rero singiye kubeshya burya umusazi ntago nta cyiza kiboneka ku muntu w'umusazi singiye kubeshya hari nayo mpamvu kugeza iyi saha ndi gushima Imana kuko bya bintu byose nirukakagamo reka njye kubwiza n'ukuri ibyo akubwira ati nigeze kujya mu gito burya ngo ni inzu y'uburushyi burya ubusanzwe ndi ko bayita ubundi ariko reka njye kubwira ukuntu umuntu unywa inzoga aba yahindutse umusazi ubwanjye rwose yagiye nk'uko nanjye nsari nk'uvuga ngo ndamuhima kandi biteye iki bwa bujiji bw'inzoga bwo kutajya inama ngo ngirwe inama zikora nifite saro nkayicamo kabiri nkayigurisha nkajya kuyinywera naje kubyicuza nyuma nibuka ibyo umusaza yambwiye ati inzoga zirasenye ntabwo zubaka ibyo nanjye nabivuga rwose kuko ngiye byanambayeho ariko uyu munsi none umusaza amaze kutugira inama ati nta bantu bangana namwe bagura bateragurana icya mbere aba bana murabaha umurage mubi namwe ubwanyu ubutindi murabwikururiye ndebye ati ubu ngubu wowe inzoga uzuretse ukazageza mu bandi basaza ugasenga waba muzima ibisazi byagushamo utagiye kurya n'ibinini ndiyumvira ndireba ati kandi reka nkubwire ni ntiwabura ishati yo kwambara ntiwabura ipantaro ntiwabura inkweto bitewe n'iki ya mafaranga make wakoreye ugomba kugabanya ayo kurya andi ukaguramo wa mwenda ukagira ubushobozi ukagurira umwana umwenda ati ariko bitabaye gutyo ati urugo rwawe rurasenyutse birarangiye maze rero rwose muvandimwe wanjye niba unkundiye va mu byo urimo ugarukire imana uzaba umugabo mwiza ati kandi n'abandi bazakureberaho kuko ngira ngo nababwiye ko abantu bose bari banzi pe kuko buriya bari bose twari tuziranye ariko nk'inywa inzoga ntabwo bakaje kumbwira ibintu ngo numve bishyire mu bwonko kimwe n'uko nta muntu bakambwira iki gihe ngo ninze kandi ajyane ku rusengero icyo cyaziraga kuko urusengero rwaba ari mu nzoga nkumva ko ariho imana yangiri ubwo abandi babyinira imana nyirabyiniraga inzoga ariko ubu ngubu aho ngeze bitewe n'uko bya bindi byose bangiriye inama ubu ngubu umudamu wanjye aho urwego tugezemo dusigaye twubahana tukaganira neza bya bindi bikeya tubonye muri bwa bukene bwacu tukabisaranganya kandi bikatunyura ubu ntabwo kinywa ku icupa iby'inzoga rwose ubu ngubu nkunze kuza kwisengera hano ahasiga nkataha baba batetse igikoma nkasoma nkumva nta nzoka kinteye ariko ubundi mbese nzi ko umuntu yanywa igikoma buri umugabo ikimanuke ibyo ntabwo nabikoze ubu ntabwo wumvaga amazi wayanywa amazi ngaho amazi kuba yabuka amasize umuntu yari yagoga amazi no gukaraba amazi amazi yari gukaraba amazi ubundi gukaraba kwanjye byari icupa si igikoma cy'abantu bisa gukaraba mu maso byari agacupa byari icupa wumvaga ko amazi ari gukaraba mu maso nawe ku munwa bakarabamo icupa ariryo ryoza mu kanwa gusa ujye gukoresha yego nawe umaze igihe kimwe udasoma ugasoma ubu ndumva ngiye kurangiza imyaka itatu udasoma ku icupa kandi mu gikoma kikanyura kandi icyo gihe nari nakobanye amaso yaramenaguritse ariko ubu ngubu urabona ko umubiri wanjye usigaye utoshye urakomeze neza urasa neza ubu nkweretse imyaka mfite wakubaza ati uyu muntu ko niba ari agasorera kandi gashaje ariko wemerewe ko uri agasore rwose kuko ubundi
tugiranye nk'ubwo ubundi hagati y'imyaka 50 irenga kure hafi ni 5 n'itandatu ariko n'iyo nzoga muvandimwe wanjye uvuze mfite imyaka 100 kose n'iyo nzoga mu gitondo wasangaga ubutura mu maso ivumbi byo kwiyuhagira byo byaribagiranye n'umugore namvugisha akavuga ngo wewe ugurandusha iki numva ko icyiza cyanjye ari kubona mu icupa yewe urugendo nurerure kabisa nyirango mu murabyumva ko bitoroshye ntabwo byoroshye saza aragira ati ngewe atamazi numvaga ko ari gukora mu maso tarayo banywa urugendo nurerure ariko mfite nanone ikibazo cy'amatsiko semuze igihe umugore yaragiye muri ghetto wabaga hute ubwo ikuni nabagaho none nabaga nsigaye mbaho nk'amayoba wese igihe ukubeshye uti kubera iki ngo se siho no kujya mu dukuru byabereye reka kubwira ndakubwiza ukuri riga mwiza ukuri nibyo byiza kuko icyo gihe ari muri ghetto nari mfite udutungo nkubare mu gondo ndatugurisha pe noneho mu mwanya nagatetse nkajya mu kabari hanywa ya nzoga ayo mpamvu ndakubwiye ngo umuntu umwe inzoga asa nazo bahindutse umusazi ubwo udutungo tunshiraho ntakubeshye njye ubwanjye nigeze gufata saro y'iwanjye nyicamo kabiri intebe nk'izingizi nk'umunyera amafaranga n'ubundi umugore yarantaye ariko ubwo pasiteri hano araza arambwira ati ariko kagerwa ni ati ibintu uri gukora ati ibyo arakubwira ntabwo ubona ko bitajya kukubaho umugore agiye intebe zigushizeho ubu y'ubusenga ntabwo izi ntebe ziba zigiye ati kandi uramutse ubonye ukagaruka ugasenga ati mu minsi mikeya imana azaguha izindi bitewe n'iki bya bindi wakoragamo ujya kujugunyira bariya bacuruzi b'inzoga baguha n'izindi ntebe ukora ugasigaye natwe ubwacu twagufasha yego ukaba wabona n'izindi ati nawe ugumye muri ibi ngibi rwose ati wavana mu rupfu ndibuka reka mbere yuko noneho agahebuza uko inzoga rero impamvu natangiye no kuzireka wabonye aho umuntu w'umusaza sinda kujya kurwana n'imodoka inzoga rero njye kuzivana mu rupfu namaze mu bitaro amezi 6 hejuru y'inzoga na pazi imodoka dore ko hafi y'umuhanda navuze ngo urashaka kujya mu rugo vuba kandi agahagaritse umusoferi inzoga irangisha ndasimbuka muri kuzima tse ndagiye baranjyanye bagejeje hafi y'iwacu ndavuga ngo windengane aho ngaho badasimbutse bitewe n'inzoga nikubise mu muhanda urasimbuka iri modoka iri kugenda ubundi mubwira amateka yanjye y'izo nzoga nabwira umuntu umwe inzoga ngo nta kindi utegereje upfu reba amezi 6 mba mu bitaro hejuru y'inzoga umugore twashwanaga ari inzoga aza no kundwaza ari inzoga kandi ntinagire kujya gute kumushyira hanze y'urugo ngire reka mubwize ukuri umuntu nagira inama wese ufite amateka nk'ayanjye ashatse azashyira ubwenge ku gihe azaze tuganire ariko nibyo kuko nawe rero umuntu w'umusaza kugira ngo njye gupanda imodoka njye gupandura imodoka iri kugenda muri kaburimbo atari mu muhanda w'igitaka mu muhanda wa kaburimbo rwose agahagarara akamenagura imitsi irashwanyagurika amezi 6 ndagenda ndayamara mba mu bitaro hari naho bwa buti kene bwakurukiye bukankururukaho bukankururukaho si ukubera ko nakoze byiza birumvikana ese ikibazo cy'amatsiko wakiri mukiza yesu umwami n'umukiza ubu ngubu rwose ndashima imana warabatijwe amazi menshi njye nabatijwe rwose umaze imyaka ingahe rwose hano vuba mbese warabatijwe n'ubundi ukuje rwose umaze pasiteri amaze kuganiriza akubwiye uburyo cy'inzoga ari mbi ariko urumva ko n'umupasiteri wanjye n'umwana mwiza cyane rwose yangiriye neza
no mu kugira ngo umugore agarike mu rugo pasiteri yabigize mu ruhare runini cyane rwose atugira inama ati murakuze murashaje mwicare hamwe murye dukeya mudusangire ariko ibintu by'inzoga mubivemo niba ubonye icyo gihumbi ugura isukari munywe icyo gikoma mwese kandi kizabagirira akamaro kandi bikaza gucamo ubuse nka pasiteri koko kunumva ajya akora ibintu bikomeye cyane ubu ngubu ni nk'icyo wabwira pasiteri pasiteri se sibye kumushimira ku mana uya ataba warasenye burundu ataba warasenye burundu pasiteri oya ntago mbanara nashenye ariko iyo ntagira umujyanama mwiza rwose umushumba singiye gukubeshya kuko nabonaga ntinya urupfu ariko arambwira ati rero ugomba kugira ukwizera mu bishoboka byose kuko wamenye Yesu kandi na nyuma azera Imana irakora ati nta kintu na kimwe kijya kinanira Imana wizera Imana ibi byose bijya birangira kandi bizanarangira icyo nzi cyo nuko Kanyarwanda zakizwa natwe ntabwo twari beza murabyumva rero ntabwo byoroshye ariko icyiza nyine nk'uko tuba tubibabwira tukumugenda tuganira n'abantu benshi bagiye batandukanye tukabasura tukumva uko bimeze urumva ko bigiye ku rwego rw'uko umusaza nawe yafataga ifuni agashyira munsi y'igitanda bakagaze kuyimukubita sinzi ariko nk'uko tubibabwira bitewe n'uko bamwe mu bantu bagenda babegera bakabaganiriza bakababwira ati murimo n'ibiki urumva ko umupasiteri yarabaganiriza akabegera akabagira inama inama mbaza tugomba kugaruka tukaza tukabikonfirima tukababwira icyo ari bibi none niyo mpamvu tunabagira nawe urimo uyu munsi kuko turabizi neza ko ingaruka z'icyaha ni urupfu kuko icyaha kiratwita igihe kikabyara urupfu kuko niba nakujyana muri gereza uragwayo kandi umunaza usanga isi yarakurenze kandi wishyize amaraso y'umuntu rero nawe dukurikiye muri kano kanya nawe kano kanya uri mu bibazo nawe uri kumva ko gahunda ari kwica umugabo uri kwica umugore kugira ngo wumve ko nta mahoro yo gukora icyaha nta mahoro yo kwisiga amaraso kandi ikindi cya kabiri namwe muri mu bashaka akenshi inama ziva mu gucana inyuma uramuca inyuma nimba ko nta yandi mahoro wagiye kunywa izo nzoga izo nzoga urazinywa uze wasinze ubwo uba kari bwawe kari buriya umugabo zikorera mu gukora icyaha mu kwica nta kintu icyo ugomba gukora tubuze wumve ko ushobora ugomba kubikemura nyamwajya mwumva benshi bagiye banyura hano bababwira rwa tike ati ku mwanya twasanze gukira konyine urambwira hano nk'ubu rwose arasa neza arakeye akubwira ati ntembere nk'imboga ati rwose ubutumwa bwari bwinshi ati ubwara akanyaye ariko urabona ko rwose ku myaka y'icyo kibazo cyane cyane cyo mu mwanya urabona ko uyu mubyeyi rwose arasa neza ayisiga amavuta akamufata kubera iki hari ikintu ntibagiye kubabwira ahubwo nanjye nakozemo nakozeho ntekereza nkavuga ngo nari ngeze kure yigeze kuryama yantesheje umutwe ndi hanze nyine numvisha amaze gusinzira ninjira mu nzu ndareba ahantu asinziriye ndavuga ngo nanjye uwafata ikintu nkamwica ahubwo nkemera nkababara nkaba umukene aho kugira ngo agumye anteshe umutwe numva ijwi rirambwiye ngo hoya ngo rese kuri mugendo ujya mu ijuru ngo komeza wihangane nuko ndabireka mbivamo kuko umwuka wera yari amaze kunsinda umutima ndavuga ngo gukiranuka ni byiza nuko shima imana icyo kintu ntibagiye kukibabwira ko cyambayeho nubwo atarabizi ariko abyumve namusabye imbabazi kuko nabigambiriye ubu ngubu igihe tugezemo tumaze kuba umuntu umwe haba mu kintu dufite tuyatumirwa n'uko dufite n'ibyo by'amatiku ntabwo ari umuntu ufite kunyuzuraga abana bacu ntabwo iby'amatiku ako kantu k'umbereza cyane ntabwo iby'amatiku ari wo murage bakwiye kongera kuraga cyangwa se bakwiye kuraga abana ba ijambo ryiza cyane buri muntu ko abantu bakuru bafite amagambo meza cyane yiyeza mu kanwa kacu cyo mu cyaro iyo mwabyumvise rero ntabwo ari ibintu byoroshye umubyeyi nawe agira ati nanjye ngeze ku ibanga ryamye ntiyumva namwica bikarangira ati basi nta mukire ariko namwica ikintu gikomeye cyane umusaza nawe ati nafashe ifuni ndayikurura nubwo nabeshye
Kandi yamwabyumvishije, ni ukuvuga ati nawe dukurikije umunsi uri mu ibyo ngibyo, bakugira ati bireke, usaza ajya ati wowe uri kumwe inzoga, acyo uri kumwe inzoga uzansanga mugire inama, mugire ikintu cyane, inzoga wazireka, wowe uri kumwe inzoga, acyo uri kumwe inzoga uzansanga mugire inama, mugire ikintu cyane, inzoga wazireka, wowe uri kumwe inzoga, acyo uri kumwe inzoga uzansanga mugire inama, mugire ikintu cyane, inzoga wazireka, wowe uri kumwe inzoga, acyo uri kumwe inzoga uzansanga mugire inama, mugire ikintu cyane, inzoga wazireka, wowe uri kumwe inzoga, acyo uri kumwe inzoga uzansanga mugire inama, mugire ikintu cyane, inzoga wazireka, wowe uri kumwe inzoga, acyo uri k